binjiza ibyiza mu ngo zabo, babone protection, babone uburinzi. Aho ngaho rero akaba ariho uyu munsi ikiganiro cyacu gishingiye, aho tugiye kugaragaza ukuri nyako k'umuco gakondo nyarwanda. Kera mbere y'uko Nyabingi aza mu gihugu cy'u Rwanda, mbere y'uko Ryangombe aza mu gihugu cy'u Rwanda, abanyarwanda barasengaga kandi biyambazaga Imana Rurema, aho bayitaga Nyamuhanga wahanze isi n'ijuru, bakayita Ruhanga wahanze isi n'ijuru, bakayita Rugaba byose, bakayita Rugira ufite byose, ibintu byose bikomokaho. Ariho ngaruka kugira ngo mbamenyeshe mu kuri ababeshya ko igihugu cy'u Rwanda kiyambazaga Nyabingi gusa cyangwa se Ryangombe, bitari byo. Ntibiri byo kuko ntabwo ari iby'uyu munsi, kandi imiryango yose nk'umuryango mvukamo, kuva namenya ubwenge ko nasanze umuryango wacu uteye n'abawubanjirije bose, gusenga kwabo biyambazaga Nyamuhanga wahanze isi n'ijuru. Ntabwo nigeze mbona mu muryango wacu bavuga Nyabingi cyangwa se ngo mbe mbona baterekera. Iwacu nta muco wo guterekera nigeze mbonayo, ntabwo nigeze mbona kuri data cyangwa kuri ba sogokuru. Ariko kandi bari bafite uko basengaga Nyamuhanga, Imana yahanze isi n'ijuru. Aho niho ndi rero, aho abagoreka amateka bavuga ko habayeho amateka ya Nyabingi, ariko amateka ya mbere y'uko Nyabingi aza mu Rwanda ntacyo bayavugaho. Kandi ayo mateka ya Nyabingi na Ryangombe aza nyuma y'uko abanyarwanda biyambazaga Imana. Ngira ngo iyo tuvuze Nyamuhanga abantu bashobora kuba babyumva nabi, cyangwa se ntibamenye amakuru n'imvugo bivugwamo. Akenshi ibihugu byacu bisa naho byari bisangiye amateka amwe, cyangwa se byari bisangiye ubutaka na Uganda. Nyuma rero iyo muzumve mu gusenga cyangwa se mu ndirimbo zo muri Uganda zose, iyo muri katolike cyangwa insengero zabo, iyo bavuga Nyamuhanga ntibavuga nk'uko mu Rwanda tuvuga Imana. Twagera mu Giswahili bakavuga ururimi rujyanye n'Igiswahili, mu Cyongereza bakavuga uko babivuga, mu Giswahili, mu Gifaransa bakavuga uko babivuga. Hamwe bakavuga Dieu, ahandi bakavuga God, ahandi bakavuga Imana, ahandi bakavuga Nyamuhanga, ahandi bakavuga mbese Mungu. Ugasanga uko abantu bavuga bijyanye n'imiterere y'aho batuye, sosiyete bavukamo n'uko babayeho. Rero aho ngaho niho duhera dukomeza tugaragaza ukuri kuri Nyamuhanga wahanze isi n'ijuru, Rugaba, Rugira, Katonda. Aho ngaho turagira ngo Rutanga rw'amaboko yumve neza ko atakwiye kuba avuga ko abanyarwanda bose basengaga biyambazaga Nyabingi cyangwa se baterekeraga gusa Ryangombe. Hari n'uruhande rw'abanyarwanda bataterekeraga kubera ko bumvaga bemera Imana ariyo Nyamuhanga wahanze isi n'ijuru. Mu Gikiga cyangwa se mu Kiganda bavuga Nyamuhanga. Aho rero niho ndi. Ni ukuvuga ngo ubundi Nyabingi aje vuba. Urabona kiriya gihe cy'ubwami bwa Ruganzu Ndori, murabizi ko Ruganzu yakuriye Karagwe k'Abahinda muri Tanzania, niho yatorejwe, niho yakuriye.
ariko aho ngaho ikaragwe k'abahinda muri Tanzania na Nyabingi nawe kuko yari umukobwa wo mu bwami bw'aho ngaho nawe niho yakuriye. Nyabingi yaje kuri kiriya gihe cya Ruganzu Ndori, ariko nubwo Nyabingi yaje kuri kiriya gihe cya Ruganzu Ndori akaza mu Ndorwa akaba ariho akorera, abantu benshi bakazajya bamuterekera, abandi bakamuramya bakanamusenga, ariko mbere y'uko aza hari Imana mu Rwanda. Mu Rwanda rero ntabwo imigenzo tugira ntabwo tuyikura kuri Ryangombe cyangwa se Nyabingi, Biheko. Mbere twarayigiraga abo bantu batari bazi. Nka Ryangombe rya Babinga na Nyundo na Binego bya Kajumba bo baturutse mu Bugande mu bwoko bw'Abacwezi. Nabo baje mu Rwanda basanga dufite imigenzo, imiziririzo, kirazira, dufite ya mico yacu n'Imana ruhanga. Ariko ndagira ngo mbanze abantu baduteze amatwi kugira ngo babashe gusobanukirwa. Ni ukuvuga ngo Rutanga rw'amaboko yavuze ko dusenga, Abanyarwanda bambazaga Nyabingi na Ryangombe, ariko mbere y'uko baza mu Rwanda twari dusanze dufite Imana, kandi twari dufite abakurambere twiyambaza, dufite n'Imana, kuko mu Rwanda haba Imana nyinshi cyane, kuko ushobora yirirwa ahandi igataha i Rwanda. Hari n'indi mu majyepfo bitaga Imana y'Irarire, hari n'akandi gace bakaramya Nyabingi, Biheko, n'akandi gace bakaramya Ryangombe rya Babinga na Nyundo na Binego bya Kajumba, n'akandi gace aribo Bacwezi ba kino gihe, aribo barangira kino gihe. Nje musobanura neza abantu bumve inkomoko ya Ryangombe. Kandi amateka ya Ryangombe avuga ko Ryangombe yari umucwezi, n'abagaragu ba Ryangombe mu mateka y'ibitabo nyarwanda avuga ko bari Abacwezi. Rero birashoboka ko abantu batazi isano n'ihuriro riri hagati y'Abacwezi aribo bitwa Abarangi. Abacwezi ni mu Uganda niko bitwa, Abarangi mu gihugu cy'u Rwanda. Abantu ntabwo bazi isano riri hagati y'abitwa Abacwezi mu gihugu cy'u Rwanda, Abarangi mu gihugu cy'u Rwanda bakitwa n'Abacwezi, izina ryo mu Kiganda bakabita Abacwezi. Mu Rwanda baragenekereza umurangi bakamwita ngo ni Ncwekure, ngo bagiye kwa Ncwekure. Mu yandi magambo bashatse kuvuga Abacwezi kubera ko mu Uganda ariko bitwa, ntibamenye wenda amakuru gutyo. Urasanga rero nujya abakeneye kumenya amateka ya Nyamuhanga cyangwa se Ruhanga cyangwa se Rugaba cyangwa se Rugira, bakwiye kujya mu bitabo byanditswe n'abantu ba kera, ayo makuru barasangamo. Mu kuri urasanga abashoboye kuyandikaho n'ubundi bakoze reference ku Buganda, ariko urumva nyine ibice by'amajyaruguru y'u Rwanda byari ibice byegereye Uganda, cyangwa se Uganda rifitemo akaboko cyane. Murabona ko na Nyabingi amanuka niho yanyuze, yasohoreye mu Ndorwa muri Burera kino gihe. Ryangombe aza niho yanyuze. Rero ni amateka ahari kandi atakwirengagizwa. Abantu kubera inyungu z'abantu ku giti cyabo cyangwa se gushaka kogera no kwamamara ku kinyoma, bituma abantu batagira ukuri mu muco cyangwa se ku muco wabayeho mu Rwanda. Aha rero ibiganiro byacu nakagaruka dutangiye tuvuga uko sosiyete nyarwanda yari imeze mbere y'uko Nyabingi cyangwa se Ryangombe bagera ku butaka bw'u Rwanda. Tukaba tuzakomeza tuvuga
uko basengaga, ko biyambazaga Nyamuhanga wahanze igihugu cy'u Rwanda. Yego, nk'uko twavuze, ubundi mu Rwanda tugira imana nyinshi. Nk'ubu nshobora kukubwira nk'imana wenda zigera nko kuri 15 mu Rwanda bambazaga, ariko n'iy'abakoloni nayo yaraje kandi ibona abayoboke benshi cyane mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo buri gace kabaga kibasiwemo n'imana yako. Niyo mpamvu nubwo abantu benshi bambazaga Nyaruhanga, noneho abandi bakeya bakambaza Nyabingi, noneho abandi nanone bakambaza Ryangombe, noneho ugasanga ahandi nanone ngo imana yirirwa ahandi igataha i Rwanda. Wenda urugero, ugiye ku rugamba, kubera ko uzi ko ya mana yazindutse mu gitondo, ukavuga uti ndajya gutera ikigoroba kuko mfite ya mana yirirwa ahandi igataha i Rwanda, reka ntere nimugoroba noneho nze gukubitana na ya mana y'u Rwanda yatashye, noneho kugira ngo cya gitero mbashe kugitsinda. Kera rero niko ibwami niko byakundaga kuba. Umwami abagaragu cyangwa se abanyabwenge b'ibwami cyangwa se abaraguzi n'abakonikoni n'abapfumu b'ibwami baramubwiraga ati rero umwami, niba ugiye kugaba igitero ujye ukigaba nimugoroba, kuko mu gitondo ya mana yazindutse, kuko yirirwa ahandi igataha i Rwanda. Noneho rero umwami iyo yagabaga igitero nimugoroba yazanaga intsinzi, bitewe yuko ya mana ubwo yabaga itahutse yarazaga igafasha wa mwami agatsinda igitero, kandi akabasha, iyo yateraga urugamba yagendaga ikigoroba kandi akabona intsinzi. Mu Rwanda rero habaga imana nyinshi cyane, ariko iyo yari ifite abayoboke benshi, imana Ruhanga cyangwa se Nyaruhanga. Gusa nkaza nkuraho ikinyoma cya Rutanga rw'amaboko. Rutanga rw'amaboko iyo avuze ngo abanyarwanda twambazaga Ryangombe na Nyabingi, ariko akiyibagiza ko mbere y'uko akiyibagiza ko amateka y'u Rwanda adahera amateka y'u Rwanda ntabwo ahera kuri Nyabingi, ntabwo ahera kuri Ryangombe. Amateka yo kwambaza imana mu Rwanda yatangiranye nuko igihugu cy'u Rwanda kibayeho, kugeza icyo gihe haje Nyabingi ije nk'ubukoloni cyangwa se Ryangombe ije nk'ubukoloni. Kuko igihe cya Gihanga yaje isimbura cyangwa se isibanganya cyangwa se ikuraho imana abanyarwanda bari basanga. Ku gihe cya Gihanga Ngoma ijana, Nyabingi yarataraza, Ryangombe yarataraza. Abo bose mubwira biyambazaga imana Nyamuhanga yahanze igihugu cy'u Rwanda, isi n'ijuru, abantu n'ibintu. Yego, ku gihe cya Gihanga Ngoma ijana wahanze u Rwanda, Nyabingi yarataraza. Ubwo nagira ngo mbwire abana barimo kutwumva, biga za universite, abiga mu mashuri abanza, kugira ngo muzabashe gutsinda ibizamini nimujya mu muco nyarwanda no mu mateka y'u Rwanda. Ku gihe cya Gihanga Ngoma ijana, ubyandika ahantu, ku gihe cya Gihanga Ngoma ijana Nyabingi yarataraza na Ryangombe yarataraza. Buriya Ryangombe uzabasanga baragaragaye ku gihe cy'ubutegetsi bwa Ruganzu Ndori, kubera ko Ruganzu Ndori yagiye no kuraguza kwa Ryangombe ryaba bingana Nyundo na Binego. Igihe Ruganzu Ndori yajyaga gutera kwa Nyanzira, yashatse umupfumu wamuragurira, kuko Nyanzira yari umwami wari ukomeye cyane, abura umupfumu wamuha intsinzi y'uburyo azatera kwa Nyanzira. Aragenda arashakisha mu gihugu hose, baza kumubwira ati hari umupfumu waturutse mu Bugande mu bwoko bw'Abacwezi, yitwa Ryangombe, mbere yo kujya gutera kwa Nyanzira uzagende akuragurire. Noneho rero Ruganzu ageze kwa Ryangombe, uzi ikintu cyabaye? Kubera ko Ruganzu Ndori yari umunyabugenge ibwami bw'Ikaragwe k'Abahinda muri Tanzania, yari umuhanga mu bintu byo gukubitisha inkuba, kumanura ibicu, ariko noneho yageze kwa Ryangombe asanga na Ryangombe nawe yaturutse mu Bugande mu bwoko bw'Abacwezi, nawe ari umuhanga mu gukoresha inkuba, mu gukoresha ubugenge bukomeye. Noneho icyo bakoze ni iki? Barahanganye, umwe akamanura imvura, undi akamanura umuriro, undi akamanura ibicu, undi agateza umwijima. Ryangombe akavuga ngo habeho umwijima, umwijima ugahita uba
Ruganzu Ndori akavuga ati imvura igwe nonaha, imvura igahita igwa. Ruganzu akongera ati habeho umucyo, umucyo ugahita uba. Ryangombe ati nkubikubita, inkuba igahita ikubita. Noneho Ruganzu Ndori abonye ko Ryangombe ari umuhanga mu kuragura, yahise amuraguzaho, aramubwira ati gandagurira Nyanzira ko ngiye kumutera ejo nzamutsindane. Noneho Ruganzu arabwira ati genda noneho ndakuraguriye, intsinzi ndayibonye, genda utere kwa Nyanzira, uzahanyaga n'umukobwa mwiza, uzanamutahana umurongore. Kandi niko byaje kugenda. Haje no kuvuka umwana witwa Nyanzinge, bashakisha n'umuti wamuvura. Abapfumu n'abakonikoni babwira umwami Ruganzu, baramubwira bati ugomba gukora imigenzo n'imiziririzo kugira ngo uyu mwana akire. Nibwo rero umwana bamwambitse imyambaro Ruganzu yambaraga, bamwambika imyenda ya Ruganzu, abandirwa Ryangombe. Uwo mwana bitaga Nyanzinge aza gukira. Ariko ibindi wenda niba ikiganiro kigikomeje nzababwira amateka uko bimeze byose. Ubwo reka twumve nawe uko abyumva. Twari turi ku kibazo cyaje kivuga ngo mbere ngo twambazaga Nyabingi Biheko hamwe na Ruganzu, Nyabingi Biheko na Ryangombe, ariko abo bantu baje ejo bundi. Baje ejo abantu umuco nyarwanda hari ubwo ugorekwa kubera inyungu utamenya abazifitemo inyungu, kuko birumvikana ntabwo igihugu cyabayeho uko amateka atubwira ko Nyabingi ashobora kuba yarageze mu gihugu cy'u Rwanda mu 1500 gutyo. Muri ibyo bihe ugiye ugafata ko igihugu cyabayeho imyaka 1500, ukavuga ko icyo gihugu cyariho gitegereje ko Nyabingi aza cyangwa Ryangombe, kandi mu by'ukuri hari amateka hari azwi, imisozi y'u Rwanda ibyo ubisangaho cyangwa twarabisanzeho. No kunyura hejuru no gusiribanga amateka kandi ahari. Gusa nta hantu bavuga ko Nyamuhanga yari ishingiye ku muntu, nta hantu bavuga ko Ruhanga cyangwa Rugira cyangwa Rurema hari aho byari bishingiye ku muntu, kuko n'uwo Nyabingi wari umuntu, n'uwo Ryangombe wari umuntu babyawe n'abagore bakabaho mu buzima nk'ubwa kimuntu. Nabo ubwabo bari bazi ko hari Rugira, Nyamuhanga, Imana isengwa kandi itanga ibisubizo, kandi ko n'ubwo buhanga, ubumenyi n'ubushishozi byose bituruka ku iyo Mana Nyamuhanga. Rero turagira ngo abantu bave mu rujijo, bave mu ruzitariho, bave mu gufana cyangwa se mu kubeshywa ko umuco nyarwanda waba wabushingiye kuri Ryangombe cyangwa se kuri Nyabingi. Ryangombe yahawe agaciro n'umwami kubera ko yaramuraguriye, bikamuhira, indagu zikera. Na Nyabingi amateka yuko nabo bose bayavuga barabizi uko babivuga, buryo ki yaje, buryo ki yabaye, abo yafashije n'ukuntu abamubiriye abagaragu aribo bamuhaye icyubahiro bikavamo ibyo byo gutekera no kubandwa. Ibyo ntabwo bivanyeho ko bavutse mu buryo bw'abantu, ko batari Imana kandi hari Imana yavugwaga. Rero tuvuga Imana y'u Rwanda ntabwo tuba tuvuze Nyabingi cyangwa se ngo tuvuge Ryangombe, kuko abo baje n'ubundi tuvuga Imana y'u Rwanda. Hari n'ikimenyimenyi aho iyo imisozi imwe n'imwe yo mu Rwanda, abakora ubushakashatsi burenze n'ibi turi kuvuga, basanga koko iyo Nyabingi n'iyo Ryangombe barabayeho nyuma y'uko twasigaga Nyamuhanga wahanze Rugira ufite byose, hanyuma hakaza Ryangombe na Nyabingi
baje baturutse mu bindi bihugu batarara mu Rwanda. yego nibyo kabisa, ariko hari akandi kantu ngira ngo buriya na umuhungu wa Ruganzu Ndori nawe yabwiye abagirwa ba Nyabingi, arababwira ati umunsi Nyabingi yapfuye mujye mumuterekera, mujye mukora imigenzo n'imiziririzo, mujye mumwibuka. Ni ukuvuga ngo icyo umwami ategetse kiba itegeko, kandi koko byabaye itegeko. Yego wenda hari abagirwa ba Nyabingi pe bafata Nyabingi nk'imana yabo, ariko urumva ko no mu mateka meza bavuga abagirwa ba Nyabingi, ntabwo bavuga abagirwa b'Imana, ntabwo bavuga abagirwa b'Imana nyamana cyangwa se Imana. Mu Rwanda tuvuga Imana, ariko iyo tuzamutse turenze umupaka w'u Rwanda hano haruguru tugeze Uganda, Imana bayivuga bayita Nyamuhanga. Noneho hari intore za Ryangombe. Abo ngabo rero izo ntore za Ryangombe nazo zifata Ryangombe nk'imana yabo, kuko ni abantu baba baratoranyijwe bakora imigenzo, imiziririzo, kandi koko bakayikora ikabakorera. Nk'uko ibwami hari hateye icyorezo ibwami, umwana w'umukobwa wa Ruganzu Ndori, mujye mu mateka murabibona, yari afite umwana w'umukobwa bitaga Nyanzingi. Yaje kurwara rero indwara ikomeye cyane, abapfumu, abakonikoni, abashitsi, abamaji, abanyabugenge, abaganga b'ibwami babura icyavura uwo mwana. Ni icyorezo cyari cyateye gikomeye, ariko bamwe mu banyabwenge b'ibwami babwiye Ruganzu Ndori yuko kubera ko Ryangombe yari yarapfuye, nibamuterekera bakamubandirwa, bakambara nkawe, bagashaka inzoga, bagashaka ibyo yakundaga, bakamubandirwa, icyorezo kiravaho. Uzi ko babikoze ibwami, cya cyorezo kikavaho. Kubandwa no guterekera no gukora imigenzo bikiza uburwayi nta muti ukoresheje. Yego, ariko bitavuze ko Ryangombe atagiraga abantu bamufata nk'imana. Ba bandi twita intore za Ryangombe bafata Ryangombe nk'imana yabo. Urakoze cyane. Abagaragu cyangwa se imandwa cyangwa se abagirwa ba Ryangombe bamufata nk'imana yabo kuko arabagize. Ariko mu kuri yanyuze mu kuvuka, mu gutwita, nyina yaramutwite aramubyara, yari umuhigi. Kimenyimenyi urabizi ko yishwe n'imbogo, kugira ngo Imana ntabwo yari kwicwa n'inyamaswa. Hanyuma rero murakoze cyane. Rero murakoze cyane. Twari Sayimana Emmanuel na Innocent, tukaba tubahamagariye gukurikira ikiganiro gikurikiraho kibabwira ayo mateka ya Nyamuhanga, Imana yahanze u Rwanda. Tuzabibaha, tubahe naho nuko mwabisoma ubutaha. Uyu munsi ikiganiro cyacu nakagaruka cyane. Noneho rero turagira ngo ikiganiro cy'ubutaha tuzababwira amateka ya Nyabingi, aho yavuye, aho yavutse, tubabwira amateka ya Ryangombe, aho yaturutse, aho yavutse, uko byagenze n'uko yapfuye, n'ukuntu umukecuru amuhanuriye, na Nyabingi nawe ese mu bukobwa bwe uko yaje, uko yageze mu Rwanda, nabyo tubibabwire. Tubabwire no ku Mana, mbabwire n'Imana y'irarire yo mu majyepfo yabagenzaga gute, byagenze gute kugira ngo yitwe Imana y'irarire, ese ituruka hehe, ese ni iyihe. Iyo tuzayibabwira muri episode ya 2. Mubyandike muri komanteri, mu bidusabe, tuzabibabwira. Icyo kiganiro kizaza ari episode ya 2. Tuzababwira n'Imana y'u Rwanda. Ese iyo bavuga ngo Imana y'u Rwanda yirirwa ahandi igataha i Rwanda, iyo Mana ni iyihe? Ni iyihe yirirwa ahandi igataha i Rwanda? Iyo Mana igenda mu gitondo ikaza nimugoroba. Tubabwire ese ituruka hehe, iba hehe, byagenze gute. Okay, na Nyaruhanga nayo tuzabasubirira. Ni byinshi, ni amateka kandi n'ubumenyi, muzunguka byinshi muri episode y'ubutaha. Ariko tuzakora ikindi kiganiro cya 2 ariko mwabidusabye muri komanteri. Imana